Nangiye kwatuza cyane mwese mukicye na Verse Modern Rwanda TV. Uyu munsi mbazaniye indi video ya modeli z'amaribaya, modeli nziza cyane, modeli zikunzwe, modeli zigezweho. Ubwo ya tino video yanjye nimba wayishimiye, kura like, kura subscribe, kura na share, kujya muri comment hasi ushyireho igitekerezo umbwire uko wayibonye. Mubwira ngo ni Verse Modern Rwanda TV, ndabakunda cyane ku muziki ufite ndabateguriye.
ngo komezere video naguteguriye modere ziracyaza imwe kuyindi kandi video ni uyu munsi uyu munsi zamba video ubira ati kora like ni muri video wayishimiye karobotara kwa subscribe wayikora ubira kandi ngo byose turabyikoresha.
wakoze cyane kunkurikirana ndagushimiye Reverse Modern Rwanda TV mubwira ati byiza biracyaza na ejo umuzindi modern nzabereka mbabwira ati namwe b'amasomo muri iki cyumweru tugiyemo ndabasohorera amasomo agiye atandukanye mwitegure amasomo mashyashya maze mwige ibintu bitandukanye.